kazi. Mabuja, mabuja, mabuja. Sobira mu gikari wanjye. Kugisaki kiko. Rira babarira. Marambwe ni hazagira umuhungu njya hejuru. Niyo mpamvu nge Kamaliza. Ntabaho nafitisha cyakuruhanye. Reka nkubwire ngiye gitifu kimomo. Ngambe ngiye kukwereka ikintu ndi serious. Ngiye kujya ndisha ifinkoko. Mbandoka kwa butogo. Kuva naba ni wamwiye amagambo kandi ngo ngana gutya. Zambere umugore. Urakoze cyane mukobwa mwiza. Ndabona ninzu mwara iteye agacanga ubu noneho imbere harimo amarange na wamenye ariko badi kuvuga ngo gutaruka nta mimerere ya neza buryo bibera mu nzu nibire ko numva sitangiye kuzana amaganya kandi mbona nta kibazo gihari uriya mu cyumba habera ibintu byinshi nibire kagira inkoro ndaje mbanyurira umva umugabo urahanga agira cyo giye kubabwira ko umuntu agira cyaya yatangira kumesa umwenda ugahita wupfubye ngongo iki urimo murabyumva ariko urimo murabyumva aho napfiriye ibintu urimo uravuga ndimo ndabyumva nkongera nkumva ntabwo ndi kubyumva none se ushatse kuvuga ko iyo atangiye kumesa asiga mu mwenda isabune yatangira gufata itangiye kureta akajandura akajya kwanika utyo umuntu ukuri bakuru mwabyumvise ye baba we niyo mpamvu nge Kamaliza ntabaho nafitisha cyakuruhanye cyane rwose ibyo ni byo nanjye ibyo ni bicyo wa mugore je kuko nari nzi ko na uri umusirimu twagendanaga mbona uri umusirimu none ngo ije cyo nka iki ije cyo n'umuntu mana tsubu nabigusobanurira gute reba nkuko nyine uyu ngo afite uno mugabo meze uko ngoko tamukorera buri kimwe nganyurwa nawe ugira uko ngoko ugashaka umusore ku ruhande w'ibigangu z'akazi bikumva akajya gukemurira aho iby'umugabo wawe atagukorera ako mwabagore mu byo bintu by'amaje cyanagara ibyo abagabo banyu nta kintu na kimwe batabakoreye baba bagiye kubashakisha imibereho urikumva buri kimwe cyose baba bakibahaye mwarangize mwamara gushyuha ngo mu kamera nk'inkene z'imeshyi ngo murashaka amaje ariko reka nkubwire n'ukuri kumara mwagiye munyurwa n'abagabo umva reka nkubwire ibyo ngibyo natwe ababyeyi bacu baraduhigiraga twe tubayeho neza iwacu rero twaje mu ngo dushaka kureba ushaka ko umugabo umukemurira agukemurira ikibazo urikumva nawe ukamukemurira ikindi iwacu twaye tubayeho neza ababyeyi bacu batwitaho rero twaje mu rugo ari ibyo tuje gushaka nta nesoni ariko ibyo bintu byamaje cyane ntabwo ari ibyo kuko bizabasenyera abagabo banyu baba bitayeho nta kibazo batabakoreye siko nari nzi ko nawe uri umusirimu ariko ngo nta busirimu burimo ibyo bintu byo gushaka amajeke biki mwa mugomba kunyurwa n'abagabo banyu ko bari kose ibyo bintu byamaje cyane kane n'uyu mugore yewe buriya nashatse uyu mugabo
naramenyereye Pierre Peter Petero urukundo bese bazi gukosora muri ya rukundo itwa rukundo yarazi gukosora byata bana yange none se nyine wakabimenye ayiba erega buri ikibuga cyakiniwe mo Messi Ronaldo ntago gicumbi na gasogi cyaza ngo byaza ngo bikigerereze turanu dukipe twa mamba tatwitwari twaramenyereye abantu buri abakosora ani soni haragupfubiriza nkande hanzi haraba tipe bazakazi ugomba gushaka ijeke kava muri ibyo ngibyo wivugisha riga cyaje kinataha ukakireba nk'ikimbwi hazi mabuja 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 bya bindi mbitekemo mureti cyamutokose ko ari muri byanze ariko gasura nkaho bayo uzabyuza wihure kubashyitsi banje uze nta discipline wabayo te koko nzakwigisha ngeze rya Nu se mabuja ni wambujije kumena ibanga none se washye ngeze mvuga ko ari amaki Tore mbisi ariko kandi warananiye nuko kwimanura naniye kandi nzakwirukana hasoni None se mabuja bya bindi bosa nyaramo biri mu cyumba mu kadobo ya nyaye ko binuka nabyo mbimene yani subira mu gikari wacu Peki chigufu. Niko se mugore. Wakozi barabwi. Ndi uru rukozi waruvanye he yego wenda nubwa dusekeje. Ariko ari icyanjye umva nahita nyirukana. Ntani none se ahubwo tubwire. Ibyo bosa nyaramo nibeke. Urukozi rumeze kuri ubundi warutoye rutagira n'ikinyabupfura. Ariko yabakoze umukozi nakose afite mwebwe mwari kumutega amatwi mukamwumva uko abakozi nabo n'abana nk'abana nese ubu ngubu ari nk'umwana wawe uje akaza kwituraho gutya ntago we ntago wamwumva umva nyine ko ari umwana wawe nabo n'abana nk'abana ahubwo nka kuri avuze uramukosora nyine ukamuhana ntazongera ariko ari uwanjye ariko burya nahita mwirukana ahubwo se ibyo bosa nyaramo ni ibiki ni ibijari muba mwasize mu nzu bosa bayasizanya Chako azufite nibibazo ngahara gupfubiriza ngaha bayasize ibijori mu nzu ngaho da so zabaho gute va mu mikinuri no chaki fetse muje muva muri yo mikinuri se murabona mbaye chaki fetse ngukurebe nguratembe toto urabona mbaye kimeze neza ndatsibushye ntacyo mbaye ngira ngo ubibona ahantu hose Niko, ye. Umva ugomba guteka gafiriti. Yule. Yule. Karimo karimo mugabo. Ese Yule. Karamye. Ibyabere ha nibiki? Karibu sheri karibu. Hey sheri. Hey sheri, yo sheri ishirana na gaharorodi. Wo munabi nubiki karibu. Ukanzaneho izaza sheri. Ushinyikira nkaho jewe iyo mishinga yawe uba wazanyemo abanga base nabahe. Eh? Ibyo muri mu hano nibiki muri rugo rwa? Abaturanye afuti banje baransuye bagusura mu bihe bya korona ubundi nguki inshuro nyinshi mpora nkubwira ntukanzanire aba baza gukoronga n'amatiko ya dorukwa mezi kutavuga se eke kandi wa mugore we jewe nzakuzibura nje urumva ntukanzanire abagore muri uru rugo niko mwabagore mwe ntabwo mugire wa Eh? Habagabo banyu mugire. Ako gakungu busubiramo ibyo bavuga ngo byijeke. Ngo hano teresha majeke ni modoka. Ariko ye. Mwabuze imikoro rero muza mu ngo z'abandi mwirirwa mutesha abantu umwanya muza kwirirwa mungungurira mu rugo. Ubwo n'ubukunguzi mwabagore. Nge kimomo ndabiyamye urumva mugore? Urumva na? Ndaje mpamagare n'abagabo banyu. Uru rugo kandi nawe ni wowe ubitete. Are vuba. Dabara gatatu no mugihe cya covid mwirirwa mu ngo z'abantu muza gukunda dore ko basa mabuno mabi gusa mugende haso wowe howe rero wowe ndaje wiwereka jewe narakwiyamye je kimomo nzajya nirirwa mpaha urya nurangiza uba washyushye muko reka nkwereka zirankunguzuza na muri uru rugo ziragukunguri ziragukungura no baya mabuno bagenda bikaraga hano Reka nkwihorere. Ariko buretse. Reka negera mu nzu. Ndaninaniriwe. Ngo na ko gise. Nange narabushye. Yuriye na narako.
kugeza ukuntu rutubakitse bizamahane ye. Shakira mu rubibaza mu.